Tubahe ikaze kuri YouTube channel Sindafezwa, aho uyu munsi tuba tuje gukosora hamwe ikizamini kiba kimaze gukorwa. Uyu munsi wakibuzane se nje mbazaniye iki? Uyu munsi nta kindi mbazaniye, ni ikizamini kimaze gukorwa aho tugiye kugikosora hamwe. Wowe tugiye kubana neza ko ugiye gufata agapapuro n'ikaramu yawe dukosore hamwe, uratubwira muri comment amanota warugiye mu kino kizamini cyakozwe uyu munsi. Wifuza ko twagusabira code ya provisoire, code ya permis cyangwa se kwihugura, twandikiye kuri WhatsApp kuri izo nimero kureba kuri screen yawe cyangwa se uduhamagare tugufashe. Hano rero tugufitiye website cyangwa se urubuga rugufasha kwihugura mu minota 20, system ikagenda yikosora. Ukora ikizamini kigizwe n'ibibazo 20 ndetse ukabikora mu minota 20. Ikindi mbibutsa ko mu gihe ugiye gukora ikizamini cyawe cya provisoire ugiye gukora kuri mashine, ukora ibibazo 20 mu minota 20, ariko iyo urakora ku mpapuro ukora ibibazo 20 ariko bigakorwa mu minota 30. Icyo kintu ugomba kugenda ukizi neza cyane. Reka twihute cyane rero ku kibazo cyacu cya mbere cyabajijwe muri kino kizamini cyakozwe uyu munsi. Cyabazaga kiti: ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwa rumuruki ikuruwe na bene icyo kinyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwa rumuruki ikuruwe na bene icyo kinyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Ese ni ibihe bipimo? Kuri A bari kutubwira ngo ni metero 1.25, B santimetero 30, C santimetero 75, D nta gisubizo kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo kikwereka, uri kubona ari A ni metero 1.25, B ni santimetero 30, C ni santimetero 75, D nta gisubizo kirimo. Andika igisubizo kiri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikwiye nta kindi ni A, ni metero 1.25. Twese cyane rero ku kibazo cya kabiri uyu munsi cyabazaga kiti: gushyira mu muhanda ku buryo budasanzwe ibinyabiziga bikururana birenze bitatu bigomba gutangirwa uruhushya uretse imashini ihinga iyo zigenda urugendo rutarenze ibirometero 25. Ibinyabiziga bikururana bitwaye ibyamamazwa n'ibindi biteganwa n'iri teka, ariko igiteranyo cy'uburebure bw'ibyo binyabiziga bikururana ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira. Ese ni ibihe bipimo? Kuri A bari kutubwira ngo ni metero 50, B metero 35, C metero 25, D nta gisubizo kikuri kirimo. Uri kubona ni igisubizo gikora iki? Uri kubona ari A metero 50, B metero 35, C metero 25, D nta gisubizo kikuri kirimo. Andika igisubizo kuri agapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni C, ni metero 25. Twese cyane ku kibazo cya gatatu uyu munsi cyabazaga kiti: ubugari bwa rumuruki ikuruwe n'ibinyamitende itatu ntibugomba kurenza ibipimo bikurikira. Ese ni ibihe bipimo? Kuri A bari kutubwira ngo ni santimetero 75, B santimetero 125, C santimetero 265, D nta gisubizo kikuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo kikuri ikihe? Uri kubona ari A ni santimetero 75, B santimetero 125, D santimetero 265, D nta gisubizo kikuri kirimo. Andika igisubizo kuri agapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Niba utari wahisemo D, bino bibazo biragenda bikagaruka buri munsi, nikigaruka mu kizamini cyawe uri bukore uze kuza guhitamo D. Twihuse cyane ku kibazo cya kane uyu munsi cyabazaga kiti: iki cyapa cyerekana iki? Uri kubona kino cyapa cyerekana iki? Kuri A bari kutubwira ngo ni ifungana ry'umuhanda, B bakatubwira ngo ni ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda ibumoso, C bakatubwira ngo umuhanda utaringaniye, D bakatubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uri kubona ni igisubizo gikorera iki? Uri kubona ari A ifungana ry'umuhanda, B ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda ibumoso, C umuhanda utaringaniye, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wakibaza ni se ni iyihe mpamvu itumye duhitamo D ko ari nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Impamvu nta yindi, kino cyapa gisobanura ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda iburyo. Ni ifungana ry'umuhanda n'akayira gasatira umuhanda iburyo. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, gifite ishusho ni mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera ndetse n'ibirango by'umukara. Rero nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twihuse cyane ku kibazo cya gatanu cyabazaga kiti: Umurongo uciyemo uduce umenyesha ahegera umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera. Utwo turanga cyerekezo tumenyesha iki? Kuri A bari kutubwira ngo igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira. B bakatubwira ngo ahegera umurongo ukomeje. C bakatubwira ngo ni igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. D bakatubwira ngo A na C nibyo. Wowe uri kubona ni igisubizo kikwereka, uri kubona ari A, ni igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukikira, sorry, bagomba gukurikira. B ni ahegera umurongo ukomeje. C ni igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. D, A na C nibyo. Andika igisubizo kiri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni C. Tumenyesha igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Twakomeje n'ikibazo cya gatandatu uyu munsi cyabazaga kiti: iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa, bigaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'amabara akurikira. Ese ni ubuhe buso? A ni ubuso bw'umukara, B ubuso bw'umweru, C ubuso bw'umutuku, D nta gisubizo kikuri kirimo. Wowe uri kubona ari igisubizo kikwerekeye, uri kubona ari A umukara, B umweru, C umutuku, D nta gisubizo kikuri kirimo. Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wakibaza ni se ni iyihe mpamvu itumye duhitamo D ko ari nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ni ukubera ko ubundi iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa, bigaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'ubururu. Hano rero nta bururu bigize baduhamo. Wowe ugeze kuri iyi channel ya Sindafezwari utarakanda subscribe, kanda subscribe, like, comment, share kugira ngo tujye tubona umunsi ku munsi, ujye ubona ayo masomo tujya dushyira buri munsi, kubera ko ntayatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsindira provisoire yawe. Ikindi rero, mu gihe ugiye gukora ikizamini cya provisoire, nkwibutsa ko ugomba kugenda witwaje indangamuntu yawe, nta kindi cyangombwa kiba cyemewe cyasimbura indangamuntu yawe. Twihuse cyane ku kibazo cya karindwi uyu munsi cyabazaga kiti: ku muyobozi w'ivatiri iki cyapa kivuze iki? Kuri A bari kutubwira ngo kirambuza gutwara ku muvuduko utarengeje ibirometero 5 ku isaha. B bakatubwira ngo nta burenganzira kima mu gihe gikurikizwa ku binyabiziga bifite hejuru ya toni 5. C noneho bakatubwira ngo ntacyo bindebaho mu gihe bireba gusa izipima toni 5 no kurengaho. D yo bakatubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uri kubona ari igisubizo cy'ukuri iki? Uri kubona ari A kirambuza gutwara ku muvuduko utarengeje ibirometero 5 ku isaha. B nta burenganzira kimwe mu gihe gikurikizwa ku binyabiziga bifite hejuru ya toni 5. C ntacyo bindebaho mu gihe bireba gusa izipima toni 5 no kurengaho. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. Njyewe nk'umuyobozi w'ivatiri ntacyo bindebaho mu gihe bireba gusa izipima toni 5 no kurengaho. Twakomeje n'ikibazo cya munani uyu munsi cyabazaga kiti: itara ndanganyuma rigomba gushyirwa aha hakurikira. Ese ni hehe itara ndanganyuma rigomba gushyirwa? Kuri A bari kutubwira ngo ni ku nguni y'iburyo y'ikinyabiziga, B ku gice cy'inyuma ku kinyabiziga, C ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga, D ibisubizo byose ni ukuri. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri iki? Uri kubona ari A ni ku nguni y'iburyo y'ikinyabiziga, B ni ku gice cy'inyuma ku kinyabiziga, C ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga, D ibisubizo byose ni ukuri. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, ni ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. Twihuse cyane ku kibazo cya cyenda uyu munsi cyabazaga kiti: nta mwanya n'umwe feri ifungirwaho ushobora kurekurana n'ibinyabiziga keretse. Nta mwanya n'umwe feri ifungiraho ushobora kurekurana n'ibiziga keretse byagenze gute se? A iyo bireba feri y'urugendo, B iyo kurekurana ari iby'akanya gato, C iyo bireba feri yo guhagarara umwanya munini, ubwo kurekurana bikaba bidashoboka bidakozwe n'umuyobozi, D byose ni ibisubizo by'ukuri. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Uri kubona ari A iyo bireba feri y'urugendo, B iyo kurekurana ari iby'akanya gato, C iyo bireba feri yo guhagarara umwanya munini, ubwo kurekurana bikaba bidashoboka bidakozwe n'umuyobozi, D byose ni ibisubizo by'ukuri. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, byose ni ibisubizo by'ukuri. Ari A ni igisubizo cy'ukuri, ari B ni igisubizo cy'ukuri, ndetse na C ni igisubizo cy'ukuri. Twakomeje no ku kibazo cya 10 uyu munsi cyabazaga kiti: ku mihanda ibyapa bikurikira bigomba kugaragazwa ku buryo bumwe. Ese ni ibihe byapa byo ku mihanda bigomba kugaragazwa ku buryo bumwe? A. Ibyapa biyobora n'ibitegeka. B. Ibyapa biburira n'ibitegeka. C. Ibyapa bibuza n'ibitegeka. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Uri kubona ari A. Ni ibyapa biyobora n'ibitegeka. B. Ibyapa biburira n'ibitegeka. C. Ibyapa bibuza n'ibitegeka. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. Ni ibyapa bibuza n'ibitegeka. Nibyo biba bigomba kugaragazwa ku buryo bumwe. Twihuse cyane rero ku kibazo cya 11 uyu munsi cyabazaga kiti: iyo ikinyabiziga kitagikora cyangwa cyoherejwe mu mahanga burundu, ibyapa ndanga bigomba gukurwaho bikoherezwa mu biro by'imisoro. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? A. Ibyumweru 2. B. Amezi 2. C. Ukwezi kumwe. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Uri kubona ari A. Ibyumweru 2. B. Amezi 2. C. Ukwezi kumwe. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Ni amezi 2. Ibyo biba bigomba gukorwa mu gihe kingana n'amezi 2. Twihuse cyane ku kibazo cya 12 uyu munsi cyabazaga kiti: iki cyapa gisobanura iki? Hano baduha ibisubizo bine. Kuri A bari kutubwira ngo iherezo ry'umuhanda urombeje w'ibice byinshi. B bakatubwira ngo birabujijwe kunyura mu muhanda w'ikindi cyerekezo. C bakatubwira ngo birabujijwe kunyuranaho. D bakatubwira ngo birabujijwe guhagarara ku iteme. Wowe uri kubona kino cyapa gisobanuye iki? Ni A, ni iherezo ry'umuhanda urombeje w'ibice byinshi. B, birabujijwe kunyura mu muhanda w'ikindi cyerekezo. C, birabujijwe kunyuranaho. D, birabujijwe guhagarara ku iteme. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Kino cyapa kirasobanura ngo ni iherezo ry'umuhanda urombeje w'ibice byinshi. Twihuse cyane ku kibazo cya 13 uyu munsi cyabazaga kiti: ni ryari itegeko rigenga gutambuka mbere kw'iburyo rikurikizwa mu masangano? Kuri A bari kutubwira ngo iyo nta cyapa cyo gutambuka mbere gihari. B bakatubwira ngo iyo ikimenyetso kimurika cyagenewe ibinyabiziga kidakora. Ubwo bari kutubwira ari amatara ya feruje. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Uri kubona ari A, iyo nta cyapa cyo gutambuka mbere gihari. B, iyo ikimenyetso kimurika cyagenewe ibinyabiziga kidakora. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aho ari kutubwira ngo niyo iyo nta cyapa cyo gutambuka mbere gihari. B yo ikatubwira ngo iyo ikimenyetso kiboneka cyagenewe ibinyabiziga kidakora. Rero A ni igisubizo cy'ukuri ariko uhisemo A gusa nta manota wabona. B ni igisubizo cy'ukuri ariko uhisemo B gusa nta manota wabona. Hano rero uba ugomba guhitamo inyuguti ivuga ko A na B byose ari ibisubizo by'ukuri. Twese cyane ku kibazo cya 14 uyu munsi cyabazaga kiti: kunyura ku binyabiziga bindi uretse icy'ibiziga bibiri bibujijwe aha hakurikira. Ese ni hehe kunyura ku binyabiziga bindi bibujijwe keretse ku binyamitende cyangwa se ibindi binyabiziga? Hano bari kutubwira ngo ni hafi y'iteme iyo hari umuhanda ufunganye. B bakatubwira ngo ni hafi y'aho abanyamaguru banyura. C bakatubwira ngo ni hafi y'ibice by'umuhanda bimeze nabi. D bakatubwira ngo ibisubizo byose ni ukuri. Wowe uri kubona kunyura ku binyabiziga bindi uretse icy'ibiziga bibiri cyangwa se ibinyamitende ni hehe bibujijwe? Uri kubona ari A, ni hafi y'iteme iyo hari umuhanda ufunganye. B, hafi y'aho abanyamaguru banyura. C, hafi y'ibice by'umuhanda bimeze nabi. D, bino bisubizo byose ni ukuri. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Bino bisubizo byose ni ukuri. Hano ugomba guhitamo igisubizo cy'ukuri ko ari D. Bino bisubizo byose ni ukuri. Twakomeje n'ikibazo cya 15 uyu munsi cyabazaga kiti: mu bimenyetso bimurika itara ry'icyatsi risobanura iki? Kuri A bari kutubwira ngo risobanura kwitegura kugenda. B bakatubwira ngo risobanura uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. C bakatubwira ngo risobanura guhagarara niba inzira isohoka mu isangano ry'imihanda ifunze. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Uri kubona ari A, ni ukwitegura kugenda. B, uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. C, Guhagarara niba inzira isohoka mu isangano ry'imihanda ifunze. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni B. Ni uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. Mu gihe ugeze muri feruje ugasanga harimo itara ry'icyatsi, aba ari uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. Mu gihe usanzemo itara ritukura, uba ugomba guhagarara. Mu gihe usanzemo itara ry'umuhondo, ni ukwitegura guhagarara. Twakomeje n'ikibazo cya 16 uyu munsi cyabazwa kiti: icyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni kirangwa n'iki? A. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umukara. B. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. C. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese uri kubona ari A? Ni ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umukara. B. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. C. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni C. Ni ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru ndetse n'ikirango cy'umukara. Icyo ni icyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni. Twakomeje n'ikibazo cya 17 uyu munsi cyabazaga kiti: mbere y'uko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa, niho ikinyabiziga kigomba kuba kiri. Kuri A bari kutubwira ngo kigomba kuba kiri mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa. B bakatubwira ngo gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. C mu ruhande urwo ari rwo rwo hagati mu nzira nyabagendwa. D mu ruhande rw'ibumoso bw'inzira nyabagendwa. Uri kubona ni igisubizo gikorera iki? Uri kubona ari A ni mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa. B gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. C mu ruhande urwo ari rwo rwo hagati mu nzira nyabagendwa. D mu ruhande rw'ibumoso bw'inzira nyabagendwa. Andika igisubizo kiri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi, ni B gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. Twakomeje ikibazo cya 18 uyu munsi cyabazwa kiti: icyapa cyerekana inzira y'amatungo itegetswe giteye. Icyapa cyerekana inzira y'amatungo itegetswe giteye gute? A. Uruziga mu buso bw'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ry'umukara. B. Uruziga mu ibara ryera, ishusho y'inka mu ibara ry'ubururu. C. Uruziga mu buso bw'ibara ry'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ryera. D. Mpande eshatu mu buso bw'ibara ry'umweru n'ishusho y'inka mu ibara ry'umukara. Wowe uri kubona ni igisubizo kikuri ari iki? Uri kubona ari A ni uruziga mu buso bw'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ry'umukara. B. Uruziga mu ibara ryera, ishusho y'inka mu ibara ry'ubururu. C. Uruziga mu buso bw'ibara ry'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ryera. D. Mpande eshatu mu buso bw'ibara ry'umweru n'ishusho y'inka mu ibara ry'umukara. Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi, ni C. Ni uruziga mu buso bw'ibara ryera, sorry, ry'ubururu ndetse n'ishusho y'inka mu ibara ryera. Hano rero ugomba guhitamo igisubizo kikuri ko ari C. Twakomeje no ku kibazo cya 19 uyu munsi cyabazaga kiti: kuki abanyamaguru batemerewe kwambuka umuhanda mu ikoni cyangwa hafi y'imodoka ihagaze? Kuri A bari kutubwira ngo ni ingaruka ku bindi binyabiziga. B ingaruka ku bandi bakoresha umuhanda. C abandi bayobozi b'ibinyabiziga baza bashobora kutabona abambuka umuhanda. D ibisubizo byose ni ukuri. Wowe uri kubona ni igisubizo kikwereka, uri kubona ari A ingaruka ku bindi binyabiziga, B ingaruka ku bandi bakoresha umuhanda, C abandi bayobozi b'ibinyabiziga baza bashobora kutabona abambuka umuhanda, D ibisubizo byose ni ukuri. Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi, ni C. Abandi bayobozi b'ibinyabiziga baza bashobora kutabona abambuka umuhanda, niyo mpamvu rero batabyemerewe kwambuka hafi y'imodoka ihagaze cyangwa se kwambuka mu ikoni. Ikibazo cya 20 muri kino kizamini cyakozwe uyu munsi cyabazaga kiti: ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditswe bireba nyir'ikarita cyangwa ibiranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'imisoro haba mu magambo cyangwa mu ibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Kuri A bari kutubwira ngo bikorwa mu gihe kingana n'iminsi 5, B mu minsi 8, C mu minsi 15, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Uri kubona ari A mu minsi 5, B mu minsi 8, C mu minsi 15, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, ni mu minsi 8. Wowe ugeze kuri iyi channel ya Tsinda Faisal ari bwo bwa mbere utarakanda subscribe, kanda subscribe kugira tujye tubona umunsi ku munsi, ujye ubona ayo masomo tujya dushyira buri munsi, kubera ko ntayatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsindira provisoire yawe. Wowe rero wadukandiye akanyenyeri mu buryo bwo kudushimira cyangwa se kudusapotinga, warakoze cyane, Imana isubize aho ukuye. Nyamuneka mbere y'ikizamini ni ugusenga, na nyuma y'ikizamini ni ugusenga, Imana izabidufashemo. Twandikiye kuri WhatsApp cyangwa se uduhamagare kuri izo nimero kureba kuri screen yawe, tugusabire code ya provisoire, code ya permis, cyangwa se niba wifuza kwihugura. Hano mbibutsa ko tubafite n'urubuga ushobora gukoresha ukihugura ku minota 20 yose, system igenda ikuzajya muri Chrome wandikemo ihugure.dutsinde.rw, ugende wihugure ku minota 20, system igenda igukosora. Kuri TikTok ni Ejo Hawe Official, mugende hose mukande follow, kubera ko hose tunyuzaho amasomo magufi kandi amasomo yatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda. Tubifurije amahirwe masa rero, Imana izabibafashemo, kandi muhorane Imana ndetse n'amafaranga menshi cyane. Ciao ciao.